Iyi ngaryiza nshuti bakunzi ba radio na television umurage tubahaye mwaramutse ndetse nabande tubahaye mwiriwe bari mu bihugu bitandukanye bakunze kudukurikira mu biganiro bitandukanye tuje kandi mu mwanya w'ibiganiro aho dukomeje kuganira n'abantu batandukanye bavuga hejuru ikibazo kiri kubera imuhira imurenge abantu benshi bahagurukiye kugira ngo babashe kureba ko babona igisubizo cyashobora gutanga amahoro muri kariya karere ni mu rugo rwego rero ku murongo wa telefone turi kumwe n'umuyobozi wa mituwalite y'abanyamurenge batuye hano muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika ariwe Michel Gahaka musanzwe mumenyere kuko dusanzwe dukorana ibiganiro bitandukanye akaba rero hari ico yifuje kubwira aba baturage ndetse n'abantu bose muri rusange Michel Gahakanye niba utwumva kuri micro za radio na televizio umurage n'ubuhe butumwa ufitiye abantu muri iki gitondo caninga murakoze televiziyo murage reka ntangire mbashimira kongera kandi kuduha uyu mwanya ubutumwa dufitiye abanyamuryango ba Mahoro Peace Association ni ukubahamagarira kugira ngo dufatanye twese duhaguruke dutabarize ubwoko bwacu intambara barimo hariya iwacu muri kariya karere k'imisozi miremire hari murenge rero Mahoro Peace Association ikaba yarateguye igikorwa cy'imyigaraganzo kugira ngo tubashe kubwira isi tubashe gutabariza isi tubashe gutabariza Amerika biriko bibera iwacu rero muri make igikorwa cy'imyigaraganzo kikaba giteguwe muri iri nyunga dutangira komisiyo yacu ishinzwe ubuvugizi ikaba yarateguye inzandiko memo zizifashishwa gusobanura ikibazo mu kubwira abayobozi ba Amerika ko ikibazo kiri iwacu kimeze rero tukaba duhamagarira abanyamuryango bose muri city batuyemo muri state batuyemo kugira ngo abantu bose bahaguruke hatabuze n'umwe uyu munsi muri weekend twayihariye kuri inama bakishyira hamwe ukuntu bazokora iyo myigaragambyo twebwe mu rwego rwa mahoro federali twifuzaga ko zazokorwa ku wa kabiri cyangwa ku wa gatatu hariho procedure yo kubanza gusaba impusha muri iki gihugu twifuzaga ko ku wa mbere abarepresentative bazasaba uburenganzira mu masiri batuyemo bubemerera kugira ngo bakore iyo manifestation hanyuma ku wa kabiri cyangwa ku wa gatatu igakorwa bivanye n'ukuntu abantu bazabasha kubona impusha vuba amaseri cyangwa amastete akora gutandukanye wenda abantu babasha kurubonera rimwe ariko babashije kurubona rimwe ku wa mbere twese tukayikorera rimwe ku wa kabiri zoba akarusha rero turahamagarira abanyamuryango ba Mahoro kuba bufasha abarepresentative cyane cyane abasore ndabizi ko nibo bari bajijutse bavuga ururimi rwiza bakabasha kuzitabira kugira ngo babashe gutabariza ubwoko rero uko bizakorwa ni uku twifuzaga ko muri buri siri habaho guhamagara ibinyamakuru hari ibinyamakuru bitandukanye biza bizandika inkuru muri uwo mujyi abantu bakaganira nabo mugatora abantu bashobora kuganira n'itangazamakuru bakaganira nabo ikindi ni uguhamagara n'amateleviziyo media n'amaradiyo bakaza bakabasha kubaho imyigaragambyo perezida ubutumwa abigaragambya bazaba bafite buzaba buteye gute tubwire muri makeya abantu bazagenda bitwaje iki bazaba bafite ubutumwa ke ubutumwa bazaba bitwaje bukubiye mu nyandiko twanditse itabariza isobanura ukuntu abantu bishyize hamwe kugira ngo batsembe abanyamurenge hariya hari impera hamwe hariho abamayimayi abanyono abafrero ababembe
abari yabahoze muri ya mitwe barwaniraga hariya tujyama bavuye mu Burundi za Korebu za Redi Tabara ubu bariho bafatanywa na Mayimayi n'Interahamwe kugira ngo batsembe Abanyamurenge rero ni ukugerageza gutabariza ababyeyi kugira ngo leta dukorera ndabizi ko abaturage b'Abanyamurenge bafite akamaro kuri iyi leta kugira ngo babashe kudufasha bumva agahinda dufite babashe gutabariza ababyeyi bacu ndabizi nk'uko iki gihugu gifite imbaraga diplomasi irakora cyane ndabizi ko ijambo rya leta ya Amerika rishobora guhindura byinshi rero nagira ngo nsaba abantu kubiha agaciro kubera ko tuzi imbaraga za diplomasi ko zikomeye cyane nabwo n'urundi rugamba tuba turwanya rutoroshe rwose nagira ngo mbisubiremo abantu mubihe agaciro mubyitabire kuva ku bana kuva ku bagore kuva ku bagabo kuva ku basaza batuye muri iki gihugu twese muri iyi nyunga tuzaje mu mihanda urakoze cyane turangiza niki kintu wabwira mitualite cyangwa se amasiri atari gutanga ifaranga nk'uko bikwiye yewe unahereye hari amasiri amwe twagiye tumenya rwose ubona batari gukora habe na siri ya ubamo ya mariro ni nkaho nayo mu makuru make yanabaje kumenya ni nka ico gikorwa batari kucitabira mu buryo bukenewe niki kintu wavuga bijanye n'ubu busabe mwatanze bw'inkunga y'ifaranga zo kuja gufasha abaturage bakuye mu byabo mu buryo bujanye no kubashakira ibiribwa ndetse n'ibyo kwifubika icyo navuga nobwira abantu naongeza kubasaba kugira ngo bahaguruke batange inkunga abantu bo bari ku misozi murabizi hariya igishyo zinshi zatwikiwe mu mazu nta masoko arema abantu barashonje inzara ibamereye nabi kandi murazi ko hariya nta miryango y'ubutabazi iyo ari yo yose ihari rero nagira ngo mbasabe kugira ngo icyo kintu bagihagurukire hari icyo wari ukomejeho cya siri yanjye ntuyemo izukuri siri yanjye iri mu masira akora birazwi muri Amerika ndibaza ko wenda abenshi bari barinze inama turi gukora uyu munsi ndizera ko bari buze gukora kandi nk'uko basanzwe babikora gusa hari ikintu nashaka kugarukaho hari ibibazo dukomeza twakira by'abaturage bavuga ngo amafaranga inkunga batanze mbere yoba yaragiye yoba iri muri mahoro iby'ukuri nagira ngo mbizeze ko inkunga batanze yagiye kandi iriko ikora neza iriko itabara gusa nagira ngo mbisigureho habaye ikibazo cyatumye itinda kubera ko abaturage bayitanga badusabaga ko tutazayihererekanya tutazayohereza tuzatora umuntu akayijana biri no mu muco w'Abanyamurenge kugira ngo nahagera asura abantu avuge ijambo ryabo bamutumye hanyuma asura abantu bapfushije abantu bari mu ntambara ahumuriza ababyeyi rero bigeze mu namakuru y'amahoro bisa n'ibigize ikibazo twazumvaho kimwe nk'abayobozi bamwe ngo yandi bishoboka uko umuntu agenda inkunga yoherezwe bitwara umwanya kugira ngo icyo kintu cyumvikanwe nk'abayobozi kubera ko batazumva kimwe habe nanjye nk'umuyobozi nanjye numva gashyigikiye izo abaturage bari bashaka rero bituma inkunga yaratinze kuva hano ariko inkunga yaroherejwe twemeye ko hatogwa komisiyo ijera ayo mafaranga kandi murabizi ni abagabo b'inyangamugayo badashobora guhemuka ndetse n'abazayakira hariya ni abantu b'inyangamugayo rwose nagira ngo mare abantu bafite impungenge uko inkunga yabo izokoreshwa ko izakoreshwa neza gusa turinze raporo amafaranga yashyizwe muri bihe by'intambara ndabizi ko ariyo ariko abafasha ubungubu iyo raporo nituyibona tuzayiha abaturage iby'ukuri kuva tuyoboye umuryango twe twagerageje no gukorera muri transparence cyangwa twemereye abaturage gukorera muri transparence amaraporo turayatanga rwose buri giceri cyinjiye muri mahoro
turanasaba n'abarepresentative kuba bazoza baha abaturage bayoboye amaraporo agaragaza ibyo bakoze. Icyo ni iyo mesaje numva nubaha rwose, nongera kubakangurira guhaguruka bagafasha bene wabo bari mu ntambara. Urakoze cyane Michel Gahakanyi kuri ubu butumwa utanze twunga muryawe, kugira ngo tubwire n'abantu rwose biragaragara yuko mahoro murakora kandi mugerageza gushira ibintu mu muco. Abantu gusa urasanga barasigaye ku makosa yitwa ko yigeze gukorwa, ugasanga naho basigariye gusa. Twagira ngo tubabwire ibyo abantu babivemo, ahubwo dukomeze dutere imbere kandi dukomeze dufashanye, dore ni twebwe tubyikorera kandi ni twebwe bivamo. Abantu rero basigaye kutuntu n'utundi ibihe turimo, ntabwo ari byo kugenda dutanaho imfane, ahubwo ni ugukora tureba icyaduteza imbere. Nk'uko muzumvishe rero, izo mwatanze zarakoze kandi zafashije, nizo ziri kugaburira abantu bakuwe mu byabo, dore ko nta miryango ihari. Reka rero tugushimire kandi dusabe n'abantu kwitabira iyo myigaragambyo. Ubwo rero tuzosubira kandi tuvugane mu gihe cya abantu bagiye kwamagana ubu bwicanyi buri gukorerwa abaturage bo mu bwoko bw'abanyamurenge. Turagushimiye cyane Michel Gahakanyi. Urakoze cyane umunyamakuru wacu, turagushimiye nawe dufashije gutanga ikiganiro. Urakoze.